Ubundi kumwibuka ngo yajyaga asambanya ngo kubera ko ngo namukoresherezaga mu isambu, ngo ari kumumenaho inzoga, amuhagisha inzoga ngo kubera ko nari mpicaye. N'undi munsi, oya, n'undi munsi, n'undi munsi ni umugore wanjye, ariko akaza ngo uyu ni umugabo wanjye. Umugabo yambika umugore ubusa ngo ntabwo biba. Urasembwa ibuye, fata ibuye u Rwanda, fata ibuye uterese. Umuntu yakwikiye nagira ngo umuntu yitwe aha ngaha mubakize, ariko mwabakiza koko. Impamvu yihumindura gutya ngo nogeje umuntu ukongera gutya, iyo mwogeje ninde wakwambura, ninde wakwambura, ninde wakwambura, ninde wakwambura hejuru koza umuntu yarangiza akongera gutya, ninde wakwambura? Igihe umuntu wigize umusazi ibi bintu wabifotore, babyoherereze nyir'umuntu, bifotore babyoherereze nyirabyo. Mwese ubu nari mugize ni kubera ko ngo ukora nsanze mwicaye ngo nabigiye kujya bifotore byoherereze umugore we. Oya, nabifotore. Ese byatangiye? Nampinduye itaka nanjye kuhanagura. Ese mwapfuye iki ubundi? Wabivuge. Oya, wabivuge kusanga nicaye aha ngaha ngo Mutagomwa ngo yajyaga nkoresha kera, ngo none ngo naje kumwibuka agahita ngira gutya. Afite akazi kiwe, nanjye mfite akazi kiwe. Afite akazi ashinzwe, nanjye mfite ikintu. Aha ngaha ureke kuvuga. Oya, mureke. Ureke aha ngaha. Mufashe, uratera umumama. Urankurikira ndakwasa, urankurikira ndakwasa. Nongera, ntunge urutoki mbere, ntunge urutoki mbere, ongera uvuge, ongera uvuge, ongera uvuge, ongera uvuge. Urasembwa cyane, urasembwa cyane. Ngaho fata ibuye, fata ibuye u Rwanda, fata ibuye uterese, fata ibuye utere. Wanyishe, ndagusaba se nkwinginga. Imbaraga ufite ni izo kurya, umva, imbaraga ufite ni izo kurya, ni izo kunywa, izo kurwana. Uratera, ongera utoragure untere. Wankonyoye. Nk'uko nyankora. Nakwinginga se ngo yo kunkora. Ntukoreshe imbaraga wari ufite. Ntari kugufotora barebe ibyo uri kunkora. Nta mfotori, wese ibyo ukora ntabwo bireba. Biragaragara. Urafata amabuye ukantera, ngongera utoragure. Wowe nkonyora. Ah, ndagutunga. Ongera utoragure untere. Nkonyora. Jya umenya ko muri Nkonyora, rubavu. nakubwiye ngo nkonyora. Oya, jya umenya ko muri rubavu Nawe nkonyora sinkwinginga. Cyangwa ngusabye imbabazi. Najya mu itaka. Wazisabye. Njya nzi gusaba. Ni wowe undekuye. Ndakurekuye. Urandekuye. Ubu se nagufata kugira ngo nanjye singuhenda hera. Singutarita, nturi umukobwa. Nta mabere afite ushinzwe. Amakosa ari gutangwa ntabwo ahari. Iyo ahari, fotora, uransaza kubera. Niba ari umugabo wawe mukaba mwarashakanye. Umva, izi mva, iyi mva iri aha, iyi mva iri aha, niyo turimo gupfa. Uyu mugore uri mu kibara, urumva, ni uwo mu Kinigi. Uyu yakoreshaga uyu. Nubaka akanya sindyama. Urashishwa niba yakoresheje. Nubaka akanya sindyama sinsinzira. Niyaje kwikanga ngo uyu mugabo ukuntu yambabaje. None nukora hano buri gihe, nukora hano buri gihe, ariko umaze gusinda. Reka nkwereke, reka nkwereke. N'ubundi inshingo ntabwo waraba. Inshingo wari uhari. Yaramaze yagiriye neza. Nzaje njyoye, ariko gabanya. Urayozanye, utayoza turayireba. Gabanya rero. Nawe jya koga. Ubwo rero ngo werekanye ngo kumugira nabi ngo kuko ngo yakoresheje. Nonse ndakubwira ngo ntabwo warangije. Yaramaze. Ubabajwe nuko ngo yankoreshaga ngo yicaye ngo. Ngaho yose. Urabona amabuye mbere nafashwe nangahe? Banza wumve. Uyu mugore ndamutunze. Uramutunze? Ndamutunze ubu kanya. Ni umugore wawe? Ni umugore wanjye. Ariko akaza ngo uyu yari umugabo wanjye. Uyu nguyu. Si wambwira gute? Kandi akora hano buri munsi. Uyu munsi kubera isi yongeye litiro. Kubera arasinze mbese yumva ko byose bishoboka. Mbese biturutse kuki kugira ngo utere bitaka kumva? Dore ukuntu bigenda. Araza ngo uyu ni umugabo wanjye, we ntabwo ni umugabo wanjye. Ngo ndaje mwifotoreraho. Ngo ndaje mwubahe. Ndavuga nti iyi mva ko imyaka imaze ko waje n'ubundi njye muzana. Iyi mva arishyinguye. Ntamushyinguye. Ndanamuzi. Ariko sinzi uburyo yabanaga n'uriya. Abasabaga ntibicaya. Njya n'ubwo ndwane nawe nkajya ngira ibyo mukika, ajya nubwo nta amabuye nkajya numa kumva. Uyu ni nk'aba bantu bari aho bashyingura bisanzwe. Urumva? Uyu namushatse wamukimara. Uyu ngo yaramukoreraga. Urumva? Amaze guhaga ikigage nagaro twari kumwe ngajya kugigura hariya agikura hano arangije n'agacupa nefite nikuriye hariya arakamira dore kajugunya hariya aravuga ngo yewe mwereka nkwereke ngo kugira ngo nkwereke utari umugabo ngo dore umugabo nemera n'uyu nari namubwira niba umwemera rero nguyu niba agutunze n'ubu ntaranyishyura ashobora kuba mideli y'isuku nkora kandi ukora ntiwamukorera isuku aka kanya umaze rifata niriya litiro akanya umaze kunjya ikigage uhita gukora isuku nk'uko uko biri iyi mva oya kuba mbikoze gutya nagira ngo byibura nawe uyibone kuyoza ni uburenganzira bwanjye nanayoza ndayoza nyine ariko nawe undi munsi n'undi munsi oya n'undi munsi n'undi munsi aha urugo rwe rurahari aha ahubwo uhereye uyu munsi ujya mu rugo usaba ibyasigaye. Ese umva mugabo, ese uri kubona kumena ibitaka ku ntuza ubusoni ibitaka si ugushinyagurira umurambo? Ntabwo ari ugushinyagura, ntabwo tumuhanganira ntawe kinyaguriye nubaka akanya kugira ngo mbikore uko n'ubundi ndabikora. Uwari iruhukiye mumuteye ibitaka, kumutera ibitaka ni ubintera, ni njye se ubimuteye. Reba ariko reba ntufite urugo ntufite umugore, umuntu akaza nk'iwawe akazana undi mugabo avuga ngo wowe ngo wamusenze we ngo uri umugabo cyangwa umugabo ko ari njyewe, wowe wabyihangane wabyihangane. Asanze nticaye urumva kubera ko ajya avuga ngo umugabo ngo ajye ankoresha mu kinira ngo asambanye urumva asanze nticaye nibwo ahise avuga ngo ndi kumwibuka, nibwo ahise afata ibitaka ahita abinagaho. Imva ariko wari umaze kuyoza? Nari ndi kuyoza. Urumva ashyizeho ibitaka mbikura nibwo agize akaza ngo ndi kumwibuka ngo ajye agasambanya ngo kubera ko ngo namukoresherezaga mu isambu ngo ari kumumenaho inzoga amuhagisha inzoga ngo kubera ko nari mpicaye. Nese iyo nzoga yari ayifite? We yari ayifite. Nuko arayifata, ntabwo yari ahari. Nuko afata inzoga ayimena ku mva. Ayimena ku mva ngo kugira ngo anyereke ko ngo bimubabaje ahita amwuhagiza inzoga. Nibwo nzanye agatambaro kugira ngo muhanagure. Nibwo ahise azana biriya bitaka bijugunyaho. Amazina yawe? Banyita Niyonsaba Samuel. Byatangiye gute nkawe wari uri hano bitangira? Ubundi basanze nkurikiye da hari umufundi turi kumwe sinzi ahantu anyuze. Hatangira Jean Paul aza afite turubo. Jean Paul ni uyu mugabo? Ni umugabo uhura mu uyu mugore batungana. Noneho umugore yari ari hariya hakurya ku kabari amureba ari hano. Ahamagara ku kabari hakurya hariya ngo uwo mugore ntamushaka ku kabari. Umugore aza amusanga hano. Amusabye bicaranye, amusabye kw'iyo nzoga, amuhereje kw'iyo nzoga ari kunywa. Jean Paul yanywaga turubo. Ahereje umugore aranga aravuga uti wangurira akagage. Umugore arahaguruka aravuga reka njye kukizanira ubwo kanyuma. Jean Paul yirukanka ajya mu rugo ngo ahantu urajya hose ndagusangayo. Ubwo umugore agaruka hano mbere Jean Paul akiri mu rugo. Aza amusanga hano Jean Paul Turubu yayimaze afite agacupa gatoya ka 300. Ubwo umugore yari yiyicariye he ku ino mva y'uriya mugabo. Ino mva bateye ibitaka. Iriya mva bateye ibitaka. Jean Paul araza ati wicaye ku ino mva. Uriya mugore avuga ririya zina ngo Mutagoma. Ngo nzahora mwibuka. Nicyo kintu avuze. Ngo ngo uzahora umwibuka. Uyu mugabo ahita afata inzoga yari kunywa arigenda ayimumena mu maso ku ifoto, kuri iriya foto iri hariya. Ubwo arongera ageze hariya nkaho yakagiye arongera avuga ngo reka nyimumene no mu mutwe. Umugore ahita afata igitambaro utireka amakoropa. Ubwo uriya mugabo ahita avuga uti ukoropa uwahanagura amahoro, afata itaka agenda kuba mu maso mu ifoto. Urabona ko yayisharuye. Ubwo umugore uti ntanjye ntabwo bibaho. Bagwanira aho ngaho gutyo, umugabo yambika umugore ubusa ngo ntabwo bibaho. Ngo Mutagoma ngo ntabwo yumva ngo niwe wayishyinguye ngo ntibaramwishyura. Ese kugira ngo atere ibitaka bigenze bite ko mva mbonye bayanduje cyane? Kugira ngo atere ibitaka ni uko ngo uriya mugore asanze ahicaye akamubwira ngo Mutagoma ntabwo azamwibagira. Ariko uriya mugore we yarangije kuyihanagura isa neza imva. Yari ayicaye ari nzima, amubwiye ngo Mutagomwa ntabwo azareka kumwibuka. Ubwo uyu nguyu yamumenaho inzoga. None se ibijerekani by'amazi mbonye bari kumenaho. Uriya mugore yarazanye ijerekani ngo ahakorope. Yarazanye ijerekani ngo ahakorope, uriya amaze kumwogesha inzoga n'ibitaka. Bahagwanira bapfa ibyo ngibyo, amwaka n'ijerekani ngo nayireke. Sawa urakoze. Wabifotore, byoherereze nyir'umunsi. Bifotore babyoherereze nyirabyo. Ntacyo ubu nari mugize ni kubera ko ngo ukora nsanze mwicaye ngo nabigiye kujya bifotore byoherereze umugore we. Nabifotore. Ese byatangiye. Namenye itaka nanjye kuhanagura. Ese mwapfuye iki ubundi? Wabivuge. Wabivuge kusanga nicaye aha ngaha ngo Mutagomwa ngo yajyaga nkoresha kera ngo none ngo naje kumwibuka agahita ngira gutya. Wahangaha ureke kuvuga. Urankurikira ndakwasa. Urankurikira ndakwasa. Imbaraga ufite nizo kurya, imbaraga ufite nizo kurya, nizo kunywa, nizo kurwana. Uratera ujya utoragura untere. Wankonyoye. Nuko nyankora. Nakwinginga se ngo yo kuwubona. Nuko imbaraga rofe. Nari kugufotora ngo ibyo uri kunkora. Namfotora wowe si ibyo ukora ntabwo bireba. Biragaragara. Urafata amabuye ukanera. Wongera utoragura. Wowe nkonyora. Ah ndagutunga. Wongera utoragura untere. Jya umenya ko muri ubu nkonyora. Oya jya umenya ko muri ubu nkonyora sinkwinginga. Cyangwa gusabye imbabazi. Najya mu itaka. Ngenzi gusaba. Wowe undekuye. Urandekuye. Ubu se nagufata kugira ngo ndaje singwenda he. Singutarita nturi umukobwa. Nta mwanya afite ushinzwe. Amakosa ari gutangwa ntabwo ahari. Iyo ahari. Fotora uransaza kubera. Niba ari umugabo mukaba mwarashakanye. Umva izi mva iyi mvura uyu mugabo ni mu kibara. Urumva ni mu kinigi. Uyu yakoresha gutya. Nubaka kandi sinsinzira. Niyaje kugamba ngo uyu mugabo ukuntu yambabaje. None wowe nawe. Nukora hano buri gihe. Ariko umaze gusinda. mwibuka. Reka nkwereke. N'ubundi inshingo ntabwo wari. Ababazwa nuko yaramaze yagiriye neza. Nzaze njyoze ariko gabanya. Urayoza nyiri gabanya rero. Nawe jya koga. Rero ngo yerekanye ngo kumugira nabi ngo kuko ngo yakoresheje. Nese ndavuga ngo njya baranyishyura. Yaramaze. Ubabazwa nuko ngo yankoreshaga ngo yicaye ngo. Ngaho urabona amabuye nafashwe nangahe? Banza wumve. Uyu mugore ndamutunze. Uramutunze? Ndamutunze bakakanya. Ni umugore wawe? Ni umugore wanjye. Ariko akaza ngo uyu ni umugabo wanjye. Uyu nguyu. Si wambwira gute? Kandi akora hano buri munsi. Uyu munsi kubera ngo isi yongeye litiro. Kubera arasinze mbese yumva ko byose bishoboka. Mbese biturutse ku ki kugira ngo utere ibitaka kumva? Dore ukuntu bigenda. Araza ngo uyu ni umugabo wanjye, we ntabwo ni umugabo wanjye. Ngo ndaje ngo ndaje mwubahe. Ndavuga nti iyi mva ko imyaka imaze ko waje n'ubu njye muzana iyi mva arishyinguye ntamushyinguye ndanamuzi ariko sinzi uburyo yabanaga n'uriya abasabaga ntibicaya njya ndwane nawe nkajya ngira ibyo mukika ajya aribwa n'amabuye nkajya numa kumva uyu ni nk'aba bantu bari aho mbashyingura bisanzwe urumva uyu namushatse wamukimaramo uyu ngo yaramukoreraga urumva amaze guhaga ikigage nagaro twari kumwe ngajya kugigura hari agikura hano arangije n'agacupa nafite nikuriye hari arakamye dore kajugura hari aravuga ngo yewe mwereka nkwereke ngo kugira nkwereke utari umugabo ngo dore umugabo nemera n'uyu nari navuga rero umwemera rero nguyu niba agutunze n'ubu ntaranyishyura ashobora kuba n'ideri ry'isuku nkora kandi ukora ntiwamukorera isuku aka kanya umaze rifata ni yarite akanya umaze kunjya kigaje urinze gukora isuku nuko uko biri imva oya kuba mbikoze gutya nagira ngo byibura nawe ubibone kuyoza ni uburenganzira bwanjye nanayoza ndayoza nyine ariko nawe undi munsi oya n'undi munsi aha urugo rwe rurahari ahubwo rero uyu munsi ujya mu rugo usaba ibyasigaye. Ese umva mugabo ese uri kubona kumena ibitaka ku ntuza ubusoni ibitaka si ugushinyagurira umurambo ntabwo ari ugushinyagura twatuma tumuhanganira ntawe kinyaguriye nubaka kandi kugira ngo mbikore kuko n'ubundi ndabikora uwo ari uruhukiye mumuteye ibitaka kumutera ibitaka ni ubinteye ni njye se ubimuteye reba ariko reba ntufite urugo ufite umugore umuntu akaza nk'iwawe akazana undi mugabo avuga ngo wowe ngo wamusenze we ngo uri umugabo cyangwa umugabo ko ari njyewe wowe wabyihanganira asanze nticaye urumva kubera ko ajya avuga ngo umugabo ngo ajye abankoresha mu kinira ngo asambanye urumva asanze nticaye nibwo ahise avuga ngo ndi kumwibuka nibwo ahise afata ibitaka ahita abinagaho imva ariko wari umaze kuyoza nari ndi kuyoza urumva ashyizeho ibitaka mbikuraho nibwo agize akaza ngo ndi kumwibuka ngo ajye agasambanya ngo kubera ko ngo namukoresherezaga mu isambu ngo ari kumumenaho inzoga amuhagisha inzoga ngo kubera ko nari mpicaye. Mbese iyo nzoga yari ayifite? We yari ayifite nuko arayifata ntabwo yari ahari nuko afata inzoga ayimena ku mva ayimena ku mva ngo kugira ngo anyereke ko bibabaye ngo bimubabaje ahita amwuhagiza inzoga nibwo nzanye agatambaro kugira ngo muhanagure nibwo ahise azana biriya bitaka bijugunyaho. Amazina yawe? Banyita Niyonsaba Samuel. Byatangiye gute nkawe wari uri hano bitangira? Ubundi basanze nkora ikiyeda hari umufundi turi kumwe sinzi ahantu anyuze. Hatangira Jean Paul aza afite turubo. Jean Paul ni uyu mugabo? Ni umugabo w'uyu mugore batungana. Noneho umugore yari ari hariya hakurya ku kabari amureba ari hano ahamagara ku kabari hakurya hariya ngo uwo mugore ntamushaka ku kabari. Umugore aza amusanga hano amusabye bicaranye amusabye kw'iyo nzoga amuhereje kw'iyo nzoga ari kunywa Jean Paul yanywaga turubo ahereje umugore aranga aravuga uti wangurira akagage. Umugore arahaguruka aravuga reka njye kukizanira ubwo kanyuma. Jean Paul yirukanka ajya mu rugo ngo ahantu urajya hose ndagusangayo. Ubwo umugore agaruka hano mbere Jean Paul akiri mu rugo aza amusanga hano Jean Paul turubu yayimaze afite agacupa gatoya ka 300. Umugore yari yiyicariye he ku ino mva y'uriya mugabo, ino mva bateye ibitaka, iriya mva bateye ibitaka. Jean Paul araza ati wicaye ku ino mva. Uriya mugore avuga ririya zina ngo Mutagoma, ngo nzahora mwibuka. Nicyo kintu avuze ngo ngo uzahora umwibuka. Uyu mugabo ahita afata inzoga yari kunywa arigenda ayimumena mu maso ku ifoto, kuri iriya foto iri hariya. Ubwo arongera ageze hariya nkaho yakagiye, arongera avuga ngo reka nyimumene no mu mutwe. Umugore ahita afata igitambaro utireka amakoropa. Ubwo uriya mugabo ahita avuga uti ukoropa uwahanagura amahoro, afata itaka agenda kuba mu maso mu ifoto, urabona ko yayisharuye. Ubwo umugore uti ntange ntabwo bibaho, bagwanira aho ngaho gutyo, umugabo yambika umugore ubusa ngo ntabwo bibaho, ngo Mutagoma ngo ntabwo yumva ngo niwe wayishyinguye ngo ntibaramwishyura. Ese kugira ngo atere ibitaka bigenze bite ko mva mbonye bayanduje cyane? Kugira ngo atere ibitaka nuko ngo uriya mugore asanze ahicaye, akamubwira ngo Mutagomwa ntabwo azamwibagira. Ariko uriya mugore we yarangije kuyihanagura isa neza imva. Yarayicaye ari nzima, amubwiye ngo Mutagomwa ntabwo azareka kumwibuka. Ubwo uyu nguyu yamumenaho inzoga. Nawe si ibijerekani by'amazi mbonye bari kumenaho. Uriya mugore yarazanye ijerekani ngo ahakorope. Yarazanye ijerekani ngo ahakorope, uriya amaze kumwogesha inzoga n'ibitaka. Bahagwanira bapfa ibyo ngibyo, amwaka n'ijerekani ngo nayireke. Sawa, urakoze.